Nkubwire ubyumve, kutubesha twe turabizi. Nagutijwe ngo nkorere Imana, genda mubiri urasigara. Niko sha musore? Komera. Komera cane mwa. Komera cyane. Bravo. Komera. Komera cane. Nzize se. Amakuru. Uriko aragenda demba niko ntunga itafari. Yera karaka nanje ko n'ibi ngibi mbibagamo. Wapi kuyikira yangarire kwizamuka. Mwe muri abana barabyutse neza, bagakura neza. Izi mbuga uri kubona gutya, amatafari nawe yanyishe. Akazi niyo karangiza. Iyi ni radiyo, bivuze ngo urumva se? Nabonaga ari urutendo. Kata ntabyo urutenge. Ameze nk'urukurudumu. Ntabyo kati. Uru ni urugurudu muri kubona, ari radiyo. Rumeze nk'urudumu. Sura hasi, sura hasi. Subira hasi. Action. Rumeze nk'urukurudumu yajyaga tugendesha. Iyi ni radiyo da none se ibi ngibi ni njyewe wabishizemo? Icyo kintu kiravuga. Icyo gira rero ntabwo amafaranga ubundi ndabizi nta radiyo ugira. Shyira nyine nangara. Rero kamwereke iyi radiyo nk'inoti 10,000. Ngiye nguri iki kintu 10,000. Urampa angahe? Ibyo tubive, urampa angahe? 500. Uburenganzira buri gusubiza icyo. Ngaho mpereza ibyanje nigendere rero, ubwo ni uburenganzira bwawe bwo gake. Rero niba n'amafaranga ushaka, ariko aho tuvuga. Ariko geragera gahunda nawe, muzaje muri aba bana mu myaka, mube n'abana mu bitekerezo. Kuko si umwana. Iyi si ntiyagusiga. Umwana Ubu uri mukuru gufata iki kintu ukabona ari cyo kugura amafaranga 500. Ese si umbashije amafaranga ndi buguhe? Nje nkubwiye amafaranga nshakamo. Ubundi se? Ntabwo ngo baje ngo urampa angahe. Ushaka meya yanyuma utiriwe nsakuza. Urampa 7500, ni nzima, ntacyo itwaye. Aze ko byega. Byiguka se gute? Ahangaha ahangaha hajagamo cya kindi bashiragamo guca bagashira kuri televiziyo. Ikintu kikaguca. Rero abantu barwaye ibintu bizima barangiza gira umbwire. Gendera natwe iwacu muri karitsiye. Yakubita inote y'icyatanu. Si ibe kuri 500. Reka nkwereke. Kiri ku cyatanu. Nyine reka nkwereke, tuve no mu magambo menshi. Inoti 2000, nta nubwo nshaka kwirirwa ndacireka. Mpereza cyangwa umpereze amafaranga. 950 yanga ugendera. Mpereza ngende. Ariko Njye ubwo ntaganze. turi bukunde. Niba atari inote ebyiri z'igihumbi cyangwa imwe yibumbye, umpereze ibyacu nigendere. Cyaragiye gicengera mu rwara. Handura neza. Aburetse buretse isi wahama hamwe canke hirya. Uri gupfurika. Kubyikorera. Handura witonze. Uzi ngo abantu bakora izi mirimo si abantu bakomeye cyane. Ibi ni ubu ndi nk'umuganga, umuganga ubaga umuntu akavana umwana mu nda, akamuvanamo ari muzima. Shira iryo vunja. Cyangwa rihandure neza. Umuntu Uri kunjomba. Aburetse. Urahuha. Babanzaga guharura ku ruhande kugira umuntu amenye ngo, ariko rero reka nkubwire nawe. Iri riri kundya cyane. Itonde. Ni rino. Wiburansa. Aka ngaka nto kari kumbabaza. Niba nkubwire, Handura rino. umva. Niryo riri Nkubwire. kundya cyane. Vana ibyo biboko byawe. Ubu umuntu ungana nkawe uri umuntu wo kurwara amavunja koko? Uzi ko nanjye ntajya nkarwara. N'umukobwa yarebye nyina ashaje ati: "Ziriya nka za data zapfuye ubusa, ndi kurinda narwara amavunja." Si mwe mu ntebe bukene bungaha ubu ndacabona isabune cyangwa ndagutuma amazi ngo uganzanire. Itonde. Habaga igihe abantu nk'aba babajanye ku mudugudu, bakabicaza hasi, bakabibabwirira ku mugaragaro. Uko mvuye mu murima guhinga nsanga utavomye, ndyama n'uburimiro, aga mavunja naragahoranye ntigaje aho nsaziye. Uri kunsuzugura ukanga kumvomera. Nkavoma simariza agakora iki? Dore ukuntu nshingana nicyo se. Girwa vuba. Nkaho ari cyo. Oya, nicyo. Uzi ukuntu kimeze, kirabyibushe, kingana umusozi. Gahinda ukanyurwa amafaranga gawe. Uragazanye. Mpereza imyenda zanje nigendere. Kubona Zana hari izo myenda imisoro, hari mwa imishinga shobora mfitanye gabana. nawe. Zana za myenda yasize hano, iyo utinda nani ndaziremesha iryambundi. Uraziremesha iryambundi si n'izawe. None igihe wari waragendeye wari uzi ngo ndi umunyezamu wawe? Zana za myenda yasize hano shaka. Ariko icokoza reka nkubwize ukuri, hari igihe uzibwira ngo urafasha, ugafata ku bugabo bw'inyamaswa igahita iga Nkabushira Umva. ku mbabura. Ntaco. Cyo ntabwo amafaranga. Ah, mpereza ibyanje ngende. Zana izo myenda hano. Njyewe Shaka. naje gukina nawe. Kavuna, banguka. Urahamagara witonze. Ni amafaranga gawe. Kuri kumpa agatuzuye. Agatuze se none wampaye angahe? Ndakaba amacinya, nutampa guzuye ntabwo urazikura hano. Ariko ni ibiki muri izi minsi byagufashira? Oya, nta umaze kunyisuzugurira. Imyenda yanjye nigende. Mureke. Imyenda yanjye Mureke. igende. Mubanze muke muri izo mpanza zanyu. Ndakwereke, fata ndebe. Mbese ugiye kumarira imyenda? Agari kuburaho garahingana n'ugu ngugu, ku buryo ugiye ukanagaheramo, nanje naje ndaguteramo nkaja no mu isabato. Naho ubwo butekamutwe bwawe wigize ngo uraza gukinira kuri nyiramapfa n'undi munsi. Ubundi ibi ngibi barabiguraga we. Karindagira. Ubundi si ibyo yibye, narabimenye uri Ibi ngo mubura uyivugiriza. Karindagira. Uramwaye. Ibikecuru byo muri iyi minsi mushaje nabi. Ngiriki ubu naguhenera ntusi. Wamenera ni igiki nawe? Barara bagufasha. Ninde se wavuma iyo Imana itavumye? Wowe ntaho wamvuma, ntacyo Igisambo wantwara. cy'Imana irakize ayigada. Ariko ino Mana yararenganye, uje no kwibanga Imana ngo ntiyatuma. Ese uzi ngo amajoro uraraga uri gupfumaguza, uzi ngo nje ntayo mbaga ndi kukureba? Mama arapfuye gusa. Uri kumva, uri kumva? Mwumvikane. Zana ibyo bitsi tubigabanye. Nyiri nyirere shanura yewe, udakina na yose wabuzwa n'ikigukina niyo hene niyo wa mushenzi we, tuvuge ko utari uri kunyumva. Sema wajya ugenza ibintu ugaciba watombotse. Ninde wakubwiye unyisigira amavuta? None se iyo mutayanguriye mama, ko ndisiga yayo nisiza yo mbere. Isiko ntabwo yagira uko umureba, ntabwo yagira uko umureba. Ntawabyara. Hehe. Usiga amavuta wateye urusaku, inzu wayisenye. Ndire ni wari kumbwira ngo natera urusaku. Eh, nako ma wavuze cyane. 600 600 wowe. Ikintu cyaje kunsetsa akimara kwifata vuba. Dore sha. Biramusaba kuhasimbuka. Basimbuka se? Ese urumva yararahashobora? Ntabwo byari Dore murahaha. Yavunitse. Aka ngaka uri kubona ni sayi, uretse nze turebe aka ni sayizi y'uyu nguyu. Ufite imari mwaka. Niko dore n'aka, ariko aka ngaka ko Oya. ugiraga umwana. Oya, mu rugo bariyo zina turebe. Ahubwo we. Ikibazo se? Bansobanurira. Ko mugabo. Hano ngaha noneho nkagira umupira ngo nirurangiza, dore reba. Bansobanurire muga. Uyu mupira wawukuye? Ego nyakase, wowe tuvuga n'amafaranga ndaza kukubwira, ariko ubundi ibi ngibi biturukaga mu Butaliyani. Amavuta ntaragaye arimo mwaka. Uyu mupira nari narawubuze. Izi myenda. Uyu mupira nari narawubuze. Uyu mupira nari narawubuze. Aba ni ba bantu bagenda bakanura. Uretse uyu mupira, nsobanura wawukuye he? Ubundi ni ukuvuga ngo reka mbabwize ukuri reka, nta kibazo kirimo. Hari ikibazo se kirimo? Hari ubwo si nibye vuga nta mupira ubundi rekura nkubwire. Oya, Reka banza unsobanurire, Ntacyo. unsobanurire. Izi mipira nzivanaga mu Butaliyani, urumva? Mu Butaliyani? Wowe mu Butaliyani zitegerezaga amezi 3. Uzi guhumurirwa, ihumuriza uyu mupira. Umva uyu mupira. Aho mva n'uyu. Umva n'iki cyuya. Ahubwo se. Ariko nire ubu usigaye ubona umaze gushinga amabere mu gatuza, ukumva ko ugomba guhangana nanjye. Mvuye kuragira ubwo ngubwo nako. Uvuye kuragira, buri uri kuberera inyuma y'iriya hene ngo uvuye kuragira. None se ntabwo nkwiye kujya? Ndakubwiye ngo unyisigire amavuta. Ariko mama. Nirabe nkakumena haye amazi. Mbabarira, reba utangiye no kuyamena wowe, ubwo se watetse? Natetse. Navuye aha ngaha nkubwiye ngo iki? Navuye aha ngaha ngiye he nako? None se aho wari ugiye bivuze ko wagarutse ntuteke? Iriya hene nyivanye iriya hepfo mu kigunda. None? Kandi yahaze cyane pe, nanjye ndashonje ahubwo. Waza ukandya si jyewe se? Shama ntabwo watetse. Ntabwo yatetse. Zose si kubona zose ari mishasha. Hanyuma ngansobanurira ukuntu umupira wanjye wawubonye. Uretse. Abantu b'abantu bagenda mu mago y'abantu bakanura. Cyo yifate. Mubivuge. Uraja hese, uraja. Ngaho rekura. Cyo gifate. Gifate. Naho nawe ndakubwira nyine Oya, ntabwo wamucika. Utamfasha. Ngo dusobanurire neza. Nibyo nari ndiko, hoya nakwirukanka ndikuja he? Hano ko haraducika ariko. Nawe nakwirukanka ndikuja he? Ese namwe muri abantu ngiye kwirukanka? Avuga vuba. Oya, nyine tubwire. Genda. Ndaseka ko iyi myenda Nibyo wayikuye. ndi kubabwira, cyokoze iyi myenda nayikuye mu Buganda. Mu Butaliyani avuye mu Buganda. Kuko ukomeza kutubeshya. Oya, nakubesha. Tubwize ukuri, iyi myenda wayikuye. Uko niko kuri, uko niko kuri. Bundi barananzi mu mudugudu gwanje, bazi ko ndakuraga mu Urashobora Buganda. kutubwira ahantu imyenda? Gabanya amagambo. Oya, ariko nta Uko ubesha ibyaha biri kwiyongera. Kubeshya, iyi myenda wayikuye. Imyenda nayikuye mu Ye Buganda. mugabo, reka tworoherane, tubwizanye ukuri, ibintu Kuko birangira. ukomeza kutubeshya. Oya, reka mbabwize ukuri. Nutubeshya biragera kure. Iyi myenda tugende tubaze madamu wanje ahantu yaba yarayikuye. Nje Mumufate, iki ni igisambo, iki ni igisambo. Niba nta kibazo. Mumufate. Iwawe ni he? Iwawe ni he? Banyura he? Iwawe ni he? Baramanuka, barazamuka. Twaca ahangaha, ntabwo ari kure. Mumunyuze hano. Okay. Mumunyuze hano. Ushenze. Nirabura ubwo butesi usigaye unzana unjereka nakumena aya mazi. Mbese izi nzara izajya inyica ndeke no kwisiga? Wisiga siko ntago yagira uko umureba. Mbese iyo ubyara umuhungu n'ubyara umukobwa cyakora. Mwana, ikigeragezo ngira ahangaha cy'umukobwa, si ubu ni umukobwa cyangwa nireba undi ukozwe mu yihefu. Ubu inzara iranyica mpa. Akira. Ababyeyi. Akira. Abantu mwe Akira. mwambabarira mukandekura, mwambabarira mukandekura, mwambabarira mukandekura. Nta n'uruvugiro ufite. Ubu ngo wandekura wa mugabo, wandekura wa mugabo, unshaka hiki, unshaka hiki, unshaka hiki. Banza wicare hasi. Nicare hasi, wicare hasi, nicare hasi, nicare hasi. Ubwo hasi isoni si byiki aho uri kunyicaza hasi mu rugo rwaje uramara Warangiza ukavuga gutya. Kwibasa uwanya umfashe. Mbese imyenda ni iyawe? Mbese ni iyawe, mbese ni iyawe. Wayikuye he none niba wumva? Ariko rero narangije muvuga mubaga mufite imyenda mwenyine, ni mwebwe mubaga mufite imyenda mwenyine, ni mwebwe mubaga mufite imyenda mwenyine. Kunganire. Warangiza ukiba. Umudugudu wa Kamatano uyoboje abaturage. Umufashe si iki? Ese papa ko muri Aho ngaho sefe mbere. Gushyanuka kwawe. Iyi myenda. Ufata imyenda wa mugabo. Oya, iyi myenda mwayikuye. Ariko hese ni mwebwe mugira imyenda mwenyine. Twanika mwana, twanika mwana, mwagiye mwana izo mwana. Va mugore, ngwino nawe, ngwino hano. Umugore se agutwaye? Oya, ntaho ngaho. Nta ruvugiro, nta ruvugiro, nta ruvugiro. Nagushoka ni mirongo iyo nyangara gato. Nire, wambare. Ntabwo ku muhanda muri hano kure. Ukanakomeza ukaburana. Sire wowe. Nta rusoni. Ubwo bazane n'izindi Niba bazane n'izindi. Urwaye amatwi ntiwumva. Oya, ntabwo nari Mubwira azane nari kumva muri n'izindi. gusakuza. Uyu si umugabo wawe? Ye, asa nkawe. Ngo asa hakunda ahantu uhagaze bagutemba isumari. Ngwino hano. Atubwiye ko Ngwino hano. n'indi myenda. Umugabo wawe. Iyi myenda uzane n'indi ubitse mu nzu. Iki njye mbika imyenda muri iyi nzu, ntabwo mumubaza hano ayikuye. Izi ngenzi iyo hano kuri iyo myenda. Gira vuba sisi. Ntabwo nza hano kuri iyo myenda. Rata imyenda se. Imyenda, uyu mupira wawukuye kubona ko nyirawo hari uyu mupira wawukuye kubona gutangira kureba gutyo, uyu mupira wawukuye utuje utubwira. Myenda subiza. Ivuga ko ufite. Mumubaza hano kuri iyo myenda kuko nanjye yarananiye ntiyumva. Dore n'ijipo ya Ijipo ngo yice. Ni ijipo ndaranye ubutumwa buriya afite ahantu ayikuye. Subiza. Ntabwo ariho turimo kubaza. Guteka. Ntabwo ariho turimo kubaza. Iyi myenda wayikuye he? Wayikuye he? Iki kukurabura ni igisambo. Yabigushizemo, ngwino hano. Ntabwo ari cyo Ibyo wigiye, ibyo wigiye. yayikuye. Ibyo mwigize utabarambiwe. Njye ntabwo nzamenya kuri iyi myenda. Aravuga ko imyenda ngo ari wowe wayise. Abagore twaragowe, n'ubundi nitwe tubera no kwambara ibibazo aha ngaha. Mubaza hano yayikuye. Nutavuga. Inje njye njyana nawe. Umva, reka mbabwe mwa bagabo mwe. Uyu mugabo arazinduka saa 11. Nawe uba uri mu buriri. Akajya kuzimu. Ansiga aryamye mu Akajya buriri. kuzimu. Ntuzi nzi aho abagiye. Gahibaza. Ntabwo nzaba agiye. Reka noneho mbabwize ni ukuri. Nasobanura ahantu imyenda yazikuye. Ego twandiko mana. Umva reka. Umva reka nkubwire. Ndagushota. Ehe. Iyo myenda hano wayikuye. Njyewe ntuzi nze muyifatanye. Oya, ni None se niba ari kubi. Ariko rero ibi bintu muri gukora ntabwo byaba ari byiza. N'umugore aramutse azi neza ko umugabo we afata ibyo ntabwo yabyemera. Ntabwo nabyemera. Turabajana mwembi. Oya, nawe wicare hano. Oya, njye ntaho Oya, nicara yicare kuko hano. nta kintu nakoze. Kuko nawe uri Nta umwe mu kintu bisambo nakoze. biri kuvugwa. Ntaho nicara kuko njye nta Ushaka kintu kumufata nakoze. ndaranye ubutumwa. Iyi myenda Mubaze ahantu yayikuye. uyikura he? Wabajije. Wagitera ntabwo ari wowe ujya kuyiza. Urara ujya kwiba, ujya kurara ushyamba. Turugabo rwawe. Ubaha abantu nawe. Iyo si njye. Wubaha umugabo. Reka mbabwize ukuri Umugore rero. w'umugabo ajya kwiba. Ibintu twe ducaye ngo tubyoroshye. Ariko dukore mushaka uko Nabasobanura aho imyenda yazikuye. Kandi turamuka tubatwaye. N'abagabo n'ubundi byose ziyabuze mu Rwanda atari iz'abagabo. Atari iz'abagore. Nese iz'abagore warangiza ugakuraho imyenda y'abagore. None se nyine mwamubaje ahantu izo myenda yazikuye. Wowe bari kutubwira yuko ubyuka amajoro. Njye njyewe Imyenda y'abagore yo ntabwo wayiba. Imyenda y'abagabo sinayiba gute kuko Ntabwo wayiba. Mubaze windeba. Rero kambereke ikintu Nta mugabo wabanuraga. Tumujyane kuri polisi. Mpambire, fata. Nawe ngwino, nawe ngwino. Nawe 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 nta kintu njye nakoze. Nawe ntabwo urasiga. Nawe uramwana nakoze iki? Nta kintu njye nakoze. ntaho umwana Oya, ni ukumujyana kuri polisi kuko nta kindi kintu twakora. Ubu ntaho umwana wari imyenda atari izanjye. Nizande. Ni yande? Nababwire Oya, ni ukuvuga ngo imyenda twayifatanye ndaranye ubutumwa. So mugabo igihe ahari kumfata ari kumfata. Ubundi reka mbabwize ukuri. Ibintu Natwara byacu ni ukwirukiza ubusa. ubusa. Dufate ihene. Ako mugari kuko bamaze n'igihe biba imyenda. Ntabwo turi kumwerera. Turi kumwerera n'uwo ari Kuko babumeze. Kuvuga Cyaho ngaho. Utware iyi hene. Tujyane. Mubashe nkuri iki? Ndagutwitse ayo maso. Zibeshe jya wahereye wiba. Sambo gusa ngegera. Nyangara gato. Mwamene yanyu. Wangegerawe utwe rube ko gikanura.